Istoba na Rugwa hadisi zitan hadisi na hadisi a abi nizin di hadisi zitan kuva kufa imana sallallahu Alaihi wasallama. Aho, izo hadisi zitan zigaragaza ko Jeme ko umuntu asiba kumunso munsi kwa gatandatu igihe atagambiriye umunsi kwa gatandatu izo hadisi zigaragaza ko byemewe ko umuntu asiba kwa gatandatu igihe atagambiriye umunso kwa gatandatu niyo hadisi abi huraira imana imwishimire muri bukhari na muslim aho intumwe imana sallallahu alayhi wasallam avuga ko iyo yumvishe ivuga ngo la yasumanna ahadukum yawm juma umwe muri mwebwe aramenye ntagasibe ku munsi illa yawman qablahu wa yawman ba'dahu keretse awuye wumanira adaho keretse aramutse ariwe usibe umunsi wabanjirije ijuma ubwo ni ku kane cyangwa se akanasiba umunsi ukurikira ijuma ubwo ni kuwa gatandatu bisobanuye ngo umunsi wo kuwa gatandatu biremewe ko umuntu awusiba iyo yasibye umunsi wibanjirije nanone Nanone mu zindi haditi z'intumwimana sobabaho ariho selama zigaragaza ko umunsi nk'uw'inyubako kuwa gatandatu uyu nguyu byemerewe kuwusiba iyo umuntu ari igisibo yari asanzwe asiba cyangwa se cyahuye n'igisibo akeneye nko kuba urugero ari umunsi wa ashura cyangwa se ari umunsi wa arafa cyangwa se ari wa wundi usiba umunsi agasiburuka umunsi cyangwa se ari umunsi wahuye n'iminsi ya beba cyangwa se wahuye n'igisibo runaka wa muntu yari akeneye gusiba cyaba ari igisibo cy'ikiru cyangwa se ari ukwishyura igisibo cy'itegeko n'ibindi bityo gusiba umunsi ku wa gatandatu wahuye na rf ibingibi biremewe mu idini nta n'ikibazo na kimwe bifite gusa ni byiza ko twatanga inama ko iyo umunsi wa arafa cyangwa se undi munsi ufite umwihariko nk'umunsi wa ashura uhuye n'umunsi kuwa gatandatu ni byiza kurushaho ko umuntu asiba kuwa gatanu agasiba no kuwa gatandatu ni byiza kurushaho ko umuntu asiba ku gatanu agasiba no ku gatandatu by'umwihariko ku munsi wa arafa ni ngombwa kubera ko utasiba ku cyumweru kuko ku cyumweru icyo gihe biba ari reyidi kandi ntabwo byemerewe gusiba ku munsi wa bityo biremewe ko umuntu asiba yawuma arafa yahuye no ku wa gatandatu ariko bikaba byiza kurushaho ko asiba no ku wa gatanu ariko aramutse adasibye ku wa gatanu ahangaha ntacyo bitwaye kubera ko muri bamwe mu bamenyi babona ko haditse ni abdillahi ibn bisiri atari sahihi cyangwa sidafite imbaraga zo guhangana n'izo hadithi nk'izo ngizo ziri muri bukhari na muslim no muri bakhali, hadithi ziri muri bukhari n'izindi zifite imbaraga kuzirushaho hadithi za juwairiya na abi huraira n'abandi batandukanye bityo ntacyo bitwaye ko umuntu asiba kuwa gatandatu wahuye n'umunsi wa arafa ariko bikaba byiza kurushaho ko asiba no ku gatanu kubera ko gusiba ku cyumweru ntibyemewe ariko aramutse ari ashura biremewe ko asiba ku gatandatu agasiba no ku cyumweru agafatanya iyo minsi yombi kugira ngo atiharira umunsi wo ku gatandatu mu gisibo wa rwahu aramu